kase ubyakira bite ibitego bibiri musezerero Rayon Sports muri kimwe cyakabiri navuga kuri umwe mu bakinnyi bitwaye neza match uyu munsi mwari mayipansemo mbere na mbere ndashimira imana kubiduhaye insinzi kuri uyu mukino kandi ndashimira imana ko ntabashije kwankesa igitego bitewe n'ibintu byari byavuzwe hanze ku maradiyo ahantu hose bavuga ngo turarekera Rayon Sports ariko ndashimira imana ko tubashije gutsinda match ebyiri tuyikuramo tukaba tugeze finali Imana ndayishimira kabisa kuba tubashije kuyitsinda kandi tubimerita kabisa kuko kuri karite y'abakinnyi nabo badusumbyaga ahubwo mentalite nibo badusumbyaga twaje twiteguye mentaloma rero niyo mpamvu tubashije gucyura insinzi hanyuma twavuga ko mugeze ku mukino wa nyuma igikombe muragitwara igikombe turagitwara Imana niyipanga natwe tugapanga ibyacu ariko twebwe ku mutima wacu bitewe n'abakinnyi dufite n'uburyo twifitiye confiance igikombe tugomba kugitwara kabisa asatsana merci hanyuma Ruhinda Faruku umwe mu bakinnyi bakuru watsinze n'igitego kuri match ya mbere ni ibintu mwakire mute izi match na Rayon Sports mwe mwaraziteguye mute ni ibintu bishimishije cyane kubona ko tugeze muri finali ku nshuro yacu ya mbere kandi tumaze igihe tutegura iki gikombe biranshimishije cyane no kuba mfashije ikipe kugera muri finali kubera igitego natsinze muri match ya mbere uko nari nabivuze n'ubukize ngo iki gitego ni kimwe ku bitego bizadufasha kuba tugera ku mukino wa nyuma birashimishije cyane ariko uyu mwaka ntabwo twabonye Ruhinda Faruku cyane ntekereza ko iyi ari match yawe ya gatatu muri uyu mwaka muri rusange wakugendekeye gute kandi ko twabonye umupira ucyufi ntabwo navuga ko umwaka wangendekeye neza kubera ko ubona ko muri size yose maze gukina imikino itatu ariko kubera kwihangana no gukomeza gukora cyane ugategereza igihe cyawe ubona ko ntabwo natakaje imbaraga na forume zanjye ndacyazifite nizera ko ndakomereza aho mfashe n'ikipe yanjye kuguma mu cyiciro cya mbere ariko Ruhinda uri umukinnyi mukuru dusobanura iyi fenomene ni gute ikipe iba iri mu mutwe kwenda kumanuka ikaza ikagera kuri finale ya Coupe d'Europe izo disikuru umutoza ziba zimeze gute muri shampiyona na hano muri no mu mukino yanjye wokabuze cyangwa mu cy'amahoro ubona ko kubera ikipe yacu tumaze igihe tutahindura abakinnyi ubona ko abakinnyi iyo bakinnye match zikurikiranya za shampiyona nyinshi cyane bagira fatige kandi ubona ko na concentration twari dufite kuri iyo mukino eri hejuru cyane mu mikino ya Peace Cup kuruta iyo twari dufite muri shampiyona ariko ubu ngubu nizera ko twese turaba concentrat kuri shampiyona tubona ukuntu twaguma mu cyiciro cya mbere urakoze cyane bro felicitations kabisa